Ya, welcome YouTube channel, banyita Rukotana TV. Uyu munsi rero ngira ngo mwari munkumbuye abantu, nari maze igihe nakora ewana ahantu bari barambitse, noneho bari barambitse ahantu nashobora kwikura neza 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 burundu. Hanyuma rero ubu nafunguye YouTube channel yanjye, noneho muzaza mumbonaho. Ngiye kujya nkora ibiganiro by'ubuzima, ibiganiro byigisha abantu. Mbese tugiye kujya dukora ibiganiro muri abasitari, nze twiganirire, muranzi. Ariko nanone rero ndabizi ko mwari munkumbuye cyane cyane abadiaspora b'inshuti zanjye, ariko ba bana rero najyaga mfasha bakaza tugakora ibiganiro, babandi bashaka kuzamura impano. Nagarutse kandi noneho ntabwo nzongera guhagarara. Icyatumye mpagarara ni imbogamizi nagiye mpura nazo muri kano kazi nigeze nangaza. Uyu munsi nshobora kuzibabwira, ariko nzababwira ku kindi kiganiro. Ikiganiro nkoze ni ukugira ngo nyine mikaze abantu banjye. N'ubundi murabizi ko twagiye tubana ku macano menshi, haba no mafilimi nagiye nyina. Uyu munsi rero ndagira ngo mume support, kuko hano noneho ni iwanjye official, ni channel yanjye. Ndashaka mume support, kandi support yanyu ndayikeneye cyane cyane, ariko cyane, ndayikeneye cyane, ariko mubyumve ko nyikeneye. Hanyuma rero tugiye kujya twiganire. Aha ngaha rero mubona rugumba ndi muri studio nziza cyane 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 cyane, mba nateze nkajya ahantu kure kugira ngo mbereke amashusho meza. Rimwe na rimwe nzaza makorera, ariko akenshi hari igihe nzaza nkorera no mu muhanda. Murabizi ko njyewe ewana mba shaka ibintu biguruka cyane, ariko cyane cyane nzashyiramo imbaraga mu bantu b'abatumirwa cyane, abasitari, abantu bafite ibibazo, abantu bashaka gusangiza ibitekerezo abanyarwanda. Ngiye kujya nyine nkora ibiganiro nyine rusange, nta kiganiro kimwe ntoranyije nyine. Hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ngo iyi YouTube channel yanjye, ndagira ngo mukore subscribe, mwihutishe, ni ukuri mwihutishe nzagire 10,000. Ariko ni wa musaza wanyu bita Rukotana. Abantu barambwiye ngo ese Rukota bakubitse he? Akabi naho kajya, akabi naho kajya, kandi imboga mbi ntiziva mu cyungo. Ntabwo ashobora kugenda ngo mere. Murabizi yuko nanjye mbakunda, murabizi ko nanjye mbakunda, kandi ndi umwe mu bantu, ndi umwe mu bantu nyine bahatana. Ni nayo mpamvu niswe Rukotana. Umuntu witwa Rukotana rero n'ubundi ewa uba ugomba gukotana uko byagenda kose, byaba bibi byaba byiza, uba ugomba gukotana. Rero ama YouTube channel twakoreragaho, nababwiye yuko ziriya YouTube channel zitari izanjye, zari izo narifatanyije n'abantu, ariko ntabwo twigeze tubasha kumvikana. Buriya iyo ukorana n'abantu akenshi mugenda mugongana, muragongana cyane, muragongana hahandi uhondanye n'ibintu. Nyine iyo mugitangira no mugitangira gukora muba muri abavandimwe, umwe yumva ko iterambere rye ari iry'undi, ariko iyo biramutse mubanze kugera kuri cya gihe nyine ku ntego, mubona ko ibintu bitangiye kugenda neza, ewa ibintu nyine bihita bitangira kuba bibi cyane. Ni nacyo kintu cyatunaniye mu bantu. Buriya iyo ukoranye n'umuntu mukabona ibintu bitangiye kugenda neza, ahubwo mushyiramo imbaraga, mushyiramo imbaraga, mukashyiramo imbaraga mugakora cyane cyane. Nka YouTube channel izo ziragora ku rwego ruteye ubwoba, ziragora kuri rwa rwego nyine abantu badashobora kubyumva. Iyo ugize amahirwe rero ugakorana n'umuntu mukabona birakunze, gutandukana nawe rwose muba muhombye mwese, muba muhombye mwese. Ariko uyu ndashimira Imana yuko uyu munsi ngiye kujya nikorera iwanjye, kuko nasanze gukorana n'abantu rwose ewana ni ibibazo, ni ibibazo pe. Kandi baca umugani mu Kinyarwanda kugira ngo uburezi ngo wagira ngo bagira gute ngo bararye. Rero mume support yanyu, musharinga ibiganiro byanjye. Abanyarwanda murabizi yuko ewana muri abana beza, cyane cyane abadiaspora, abadiaspora bo tubanye neza. Hari benshi ewana nari nkumbuye kubona commentaire zanyu, nari nkumbuye kubona mumamagara mbwira ati Rukotana, Rukotana iki n'iki. Rero mume support, nicyo kintu cya mbere mbakeneyeho. Abantu bavuze yuko nazimye kubera ko wenda nari nkorana n'abantu aribo bari bafite amazina manini. Rwose izina n'ubundi urarikorera, izina urarikorera, iyo utarikorera riragenda rikabura burundu, abantu bakakwibagirwa. Ngira ngo ngiye kumara like amezi ageze muri 2 cyangwa 3 nakora hagati ya 3 na 4, urumva ko nari maze igihe kinini. Ntabwo ari uko nabuze ibindi bintu, ahubwo nuko nari ngitekereza kugira ngo ndebe ikintu naha Abanyarwanda kandi gifite umumaro kandi cy'igihe kirekire, apana kuza uyu munsi mukambona, ejo mukambura. Rero nabashimiraga, nagira ngo mbereke yuko nafunguye YouTube channel yanjye. Nizere ko mugiye kuma support, cyane cyane aba diaspora. Aba diaspora ni mwebwe bantu tuba tudaketinzeho rwose. Mvuga ati aba diaspora, iyo murebye ibintu byacu ni mwe mutuma duhenga, kuko mu Rwanda, narabivuze kenshi mu biganiro nagiye nkora, ntabwo turi monetize pe, ntabwo turi monetize kabisa. Rero mumfashe musharinga ibiganiro byanjye. Ikiganiro cya mbere ngiye kuzakora, munyandikire muri comment mumbwire ngo ninde muntu mushaka ko nzazana ariko mfitiye ubushobozi. Mutazambaza umuntu nafitiye ubushobozi, mushaka kumbaza nk'umusitari, nanjye ubwanjye kugera aho byananiye. Ariko one day, umunsi umwe, ngira ngo utangira buhoro buhoro. Buriya nta mwana ukura ngo yuzure ingobyi, niko bajya bavuga. Gake gake ni rwo rugendo. Mumfashe rero musharinga ibiganiro byanjye kandi munankunde. Ndabizi ko harimo abantu bankunda kandi batazigera bamvaho, mwarabimbwiye. Reka nongere mbibone rero. Kandi shuje Abanyamurenge b'iwacu iriya kandi ruguru, ndabashuje, nubwo hari benshi bari mu bibazo, ariko burya nta gihe kitarangira. Uyu munsi buri mu bibazo, ariko ejo bigakemuka. Urumva, uyu munsi uba ubona mugenzi wawe ari mu bibazo, ukumva yuko wenda atazabivamo, ariko jya umusabira ku Mana, uvuge ati: "Imana, fasha bano bavandimwe bari mu bibazo, barebe ko babivamo." Iyo babivuyemo rero biba ari ibintu byiza cyane. Ushobora kutabafasha wenda mu buryo bundi, ariko ukabafasha mu buryo bw'amasengesho, unabasabira n'umugisha kugira ngo ibibazo hari abantu benshi bafite ibibazo, cyane cyane nk'abantu bari muri Congo, bafite ibibazo byinshi cyane. Buriya amahoro, babwire, amahoro buriya ni meza. Ntushobora gukora ikiganiro nk'iki nkoze hejuru hari amasasu, kandi nawe ntushobora kucyumva isasu uri kuri yo. Rero mujye musabira abantu bafite ibibazo nk'ibyo, ibihugu byabo biba bifite ibibazo, cyane cyane nk'intambara. Mujye mubafasha rwose, mubasabire Imana ibafashe ibibazo byabo. Nkatwe rwose nk'u Rwanda, n'ababeshye, dufite umutekano, kandi umutekano buriya Abanyarwanda nitwe tugomba kuwuharanira kandi tukawukomeraho cyane, kuko iyo udafite umutekano nta terambere ugira, nta mahoro ugira, ntabwo ushobora kurya ngo bimanuke, nta nubwo wakubaka umuryango wawe. Ntabwo washaka uta udafite amahoro? Urumva bishoboka? Nta mwana, nta kwiga, ntaki. Rero amahoro mugomba kuyaharanira. Ntabwo ari njyewe, ntabwo ari wowe, ni twese muri rusange. Rero ndabashimiye, murakoze cyane. Yari wa musaza wanyu bita Rukotana. Ciao ciao, nakagaruka, hasta la vista.